Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Kanya wese. Imana ihindura amateka. Turasenze muri aya masaha. Yakoze mu bimera, kuko nyemera Mana, muri kano kanya turasengeye muri kano akiba kanya mu izina rya Yesu Kristo ahindura amaraso yawe. Unyemerere Kristo arema imbaraga umukozi wawe, arema imbaraga mwami wohamagaye, agira impinduka mu izina rya Yesu. Yirukane buri mbaraga zose kuvuga ntibisakuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Turakubita hasi. Imana ihindura, buri Imana ishoboye byose. Yemera uhere aka kanya, maze imbaraga zawe zikore mu butaka, bidakugira Kristo nyiribihe. Unyemerere urwanye mu izina rya Yesu. Unyemerere Kristo ahindura, kandi wongere Turasengeye ubake mu turi mu izina rya mbaraga Yesu. z'Uwiteka Umwami Imana mu izina rya Yesu. Amen. Cyari sugi. Umushumba we yaramufashe mu cyuma. Umushumba wiwe amufashe mu cyuma. Mwene data Bishop Buhungu Abereje, twebwe bene data dukora umurimo w'Imana muri Zion Ministries, tumaze kumenya umuhamagaro wawe twarambitseko ibiganza nk'ikimenyetso cyangwa se kizotuma ukorera Imana. Turasaba ngo Yesu we mushumba mukuru w'ishengero aguhe imbaraga, akugirire ubuntu, imbaraga zotuma ukora umurimo w'Imana, umurimo wiwe. Imana igufashe. Yo Apôtre David Ngarura, ndakora umuhanuzi amavuta, genda ukorera Imana na muswara agaswime mu izina rya Yesu Kristo. Ibigwiga ntibize bikubone, ibikurwanya ntibize bikubone, kandi ibiguhagurukire Imana ize bihagurukire. Ube intwari nka Dawidi, wamamaze Kristo kuva mu Rwanda gushika ku mpera y'isi. Imana igirire neza, ndagutongereye imbaraga z'Imana, ubutwari bw'Imana, komera kw'Imana iri kuri wewe, ntagire zo guhangara. Imana yo mu ijuru umugisha bagusengera. Mana, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazarete, ndasengera umukozi w'Imana muri aka kanya uhawe inshingano zikomeye, ariko kuri wowe mu izina rya Yesu biroroshye. Musabiye ubutwari n'icyubahiro no kugirirwa neza n'Imana. Amavuta n'ubutwari n'icyubahiro n'ubwiza bw'Imana bumubeho. Ikinyenyeri y'ubudahangarwa, ubukire, ubugingo, kugirwa neza n'Imana kwamwe imbaraga z'Uwiteka Umwami Imana n'ubudahangarwa n'igitinyiro bibe ku buzima bwe, kandi agirirwe neza n'Imana. Mwagurire imbago nga za zindi waguriye Abesi, uhereye nonaha ubutwari n'icyubahiro bibe kuri we. Ibyo abandi batigeze gukora abikore mu izina rya Yesu Kristo. Donestance de gonti de Volkswagen, mwaturiyeho amaraso ya Yesu, mwaturiyeho ubudahangarwa n'inkuru nziza. Oh lovize domesticate, ndasenze defo objectis kumugiriye neza no kumugotesha ubutwari n'icyubahiro no kumushyira hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen.